muraho neza nitwa mugisha ndi umwarimu kuri category B muri Action College kuri branch ya Chic ubu nonaha naje ngo twigane mu isomo ryanye na retroviseur uko barutokora retroviseur cyangwa kunyura mu makona ukoresheje reverse ariyo ya mureba hangaha nibyo somo tugiye gukurikiraho mukanya ko muri video muraza gusangamo uburyo dukora amakona cyangwa retroviseur duturuka hari inyuma tuza hano rero nukwinjira mu modoka nk'ibisanzwe iyo tugiye gukora amakona tugiye kubereka ibanga ryiza kandi ryoroshye rituma amakona korohera abenshi bavuga ko akomeye ariko iyo ugeze muri Action College ubona yuko ibyo bavugaga atari byo kuko tuguhishura rimwe mu mabanga akorohera ukabona amakona cyangwa retroviseur ari ibintu byoroshye cyane winjira mu modoka nk'ibisanzwe ikosa udagomba gukora ni ukwibagirwa kwambara sentire wambara sentire yawe hanyuma ugacana imodoka ugashyiramo vitensi ya mbere ugakoramo feriame warangiza ukagenda iyo turimo tujya gukora retroviseur yacu cyangwa kunyura mu makoni uraza ibanga rya mbere ahantu uriri uraza ukaringaniza urutugu rwawe n'aya makona ya mbere wamara kubona urutugu rwawe ruringaniye n'uyu murongo wa mbere w'amakona ugahita uyikata yose ibumoso wamara kwikata yose ibumoso ukagenda wegera imbere ukareba ko noneho urutugu rwawe ruringanira no hagati y'imirongo ibiri y'amakona iyo ubonye wagezemo hagati urahagarara wamara guhagarara ugayikata yose ujya imbere iburyo ukayikata yose iburyo wamara kwikata yose iburyo ukarekura feri ukegera imbere ugendera muri retroviseur cekinga k'imodoka yawe iringanira n'amakona kuko ukabona ko yinjiyemo umaze kubona winjiyemo ugorora amapine ugarura inshuro ebyiri ugorora amapine arangiza ugashyiramo reverse iyo umaze gushyiramo reverse rero ikintu ukora ni iki ufata vora gutya ukayikomeza yose hanyuma ukirinda kugenda ukatakata ibintu bya zigizage ikintu ukora ni iki ureba ahantu hari umwanya mutoya ukahahunga warangiza ugatereka vora wabona hari umwanya munini ukasatira ukongera ugatereka vora ukagorora amapine kugira ngo twirinde kugonga amakona yacu uhitamo uruhande rumwe ariko ibyiza ngewe naguhitiramo nka mwarimu uzarebe iyo retroviseur y'iruhande rwawe rw'ibumoso ukagenda uyisatira ikintu kizira mu makona wirinda guhagarara mu makona ukagenda ureba amakona winjiramo ukomeza ugenda ugakora amakona yawe iyo ubonye ku ruhande hari umwanya mutoya urahunga ukongera ugatereka vora wabona hari umwanya munini ukahasatira ukongera ugatereka vora ugenda gutyo wabona hari umwanya muto ukahunga ukongera ugatereka vora hanyuma ugakora kona yawe retroviseur ukabura yitsinze iki kizami cya mbere ukabura gitsinze nk'umunyeshuri wize muri Action. Mwiriwe nitwa mugisha ndi umwarimu muri Action nifuje ko uyu munsi turi bwigane ku isomo rya parking ni isomo abantu benshi bakunda gutinya ngo parking iragora ariko kuri iyi nshuro nukurikira neza iyi video biraza kukorohera kuko ndashaka kukwereka rimwe mu ibanga abandi batazi hano muri Action dufite duhereza umunyeshuri parking ikamworohera cyane ndakomeje kubereka rimwe mu ibanga abantu benshi batazi bikoreshwa muri parking ku buryo ihita ikorohera parking cyane ibi ni bimwe mu biti bifasha muri parking iki giti n'iki ngiki ibi biti bibiri biri mu biti bidufasha gukora parking ndetse hanyuma y'ibi ikindi giti twifashisha mu buryo bwa parking yorohe ni iki ngiki iyo turimo dukorera muri parking duturuka ari inyuma tubaza tukaringaniza retroviseur n'iki giti cya mbere iyo tumaze kuringaniza na retroviseur n'iki giti cya mbere duhita dukata amapine ruguru twegera imbere turiya muri retroviseur ariko imodoka cya gice cy'inyuma kiri buringanire na bya biti bibiri nakubwiye ibiti bibiri hariya muri retroviseur bwa mbere utangira ubona iki giti iyo umaze kubona iki giti cya kabiri urahagarara wamara guhagarara ukagorora amapine ahasigaye usubira inyuma ugenda ureba kino giti ko utari bukigonge hanyuma uko ugenda wegera inyuma ugenda ukora manevure ikimara kugeramo utangira za manevure nizo tugiye kubona mu kanya muri video mu buryo bwa pratique biraza kubafasha noneho
nyuma yuko nababwiye ko dukora parking mu buryo bw'amagambo tugiye kwikora mu buryo bwa pratique kugira ngo namwe mwirebere muzabigerageze biborohere iyo twinjira mu modoka ufungura umuryango ukicara mu modoka ikintu cya mbere ukora ni ibintu byinshi bikunda gutsinda abanyeshuri ugomba kwibuka kwambara ceinture nabwo ugomba kwibagirwa kwambara ceinture kimara kwambara ceinture nibisanzwe ukandagira kuri pedale za wari ambriage na feri hanyuma ugacana imodoka ugakuramo feriame abanyeshuri bakunda kwibagirwa feriame ariko ntabwo ugomba kwibagirwa gukuramo feriame kuko iyo yibagiwe imodoka irakuzimanuka aba watsindwa ushyiramo vitensi ya mbere hanyuma ugatangira ujya gukora parking turimo turagenda tujya muri parking tujya guteraho nuko bisanzwe ikintu ukora urazi ukaringanizaho iyi modoka ni kino giti cya mbere retroviseur ukayiringaniza n'iki giti ugasigamo byibura hagati ya santimetero 40 ukimara kuringaniza retroviseur n'iki giti uhita ujya imbere cyangwa vitensi ya mbere ukayikata yose ibumoso ukimara kuyikata ibumoso ugenda ureba muri retroviseur y'iwawe ibumoso ukagenda ureba ko imodoka yawe iringanira n'igiti cya kabiri hano uyu ukimara kubona igiti cya mbere urakomeza imbere ukaringanira za imodoka yawe n'igiti cya kabiri wamara kuringaniza n'igiti cya kabiri ugahagarara hanyuma ukagorora amapine kugorora amapine urabona ko tubatwaye kase yose ibumoso tugarura gutya inshuro ebyiri amapine yacu akaba aragoroye waranyuza ugashyiramo rivansi ukagenda inyuma ujya gutera muri parking yawe ugenda winjira gake gake ukora tansiyo urinda kwirukanka kugira ngo utagonga hanyuma iyo turimo twinjira ugenda ureba inyuma uhitindikira ukagenda ureba inyuma ukareba kiriya giti cyo mu nguni hepfo waza kubona utakikibona ugahagarara ugatangira ibyo bita manevure dutangira manevure tukajya tujya imbere n'inyuma tujya imbere n'inyuma ukegera imbere gato ukongera ukegera inyuma wagera imbere ugahagarara ukayikata yose ibumoso ugashyiramo rivanse ukegera inyuma wagera inyuma ugahagarara ukongera ukayikata yose igihe cyose turimo tujya imbere dukora manevure tuyikata yose iburyo wajya inyuma ukayikata yose ibumoso wegera imbere hanyuma warangiza ukihengeka ukareba ko imodoka yawe iringaniye n'agasaha agasaha gasaturamo igiti cyo hagati ubona biringaniye wamara kubona biringaniye ukagorora amapine inshuro ebyiri wamara kugorora amapine wegera inyuma ukaringaniza igiti cy'inyuma n'umusego w'inyuma wamara kubona biringaniye ugahagarara iyo umaze kubona parikingi wayikoze ushyiramo ipoemo ugakuramo vitensi ukavuza ihoni hanyuma umupolisi akagukosora nyuma yo gukora za manevure zose ugenda imbere wongera ugaruka inyuma iyo umaze kubona imodoka yagezemo ugorora amapine ukavuza ihoni nibyo nshaka kubereka ikintu kikubwira ko imodoka yagiyemo yaringaniye ni uko iki giti cyo hagati iki kiba kirenganiye na hano imodoka muri kimwe cya kabiri cy'imodoka ku buryo ubona ko biringaniye ndetse n'inyuma ku modoka akagati ko hagati nk'ibisanzwe akagati nako kaba gasutuyemo imodoka yacu mo kabiri ku buryo kagati imodoka iki giti cyo hagati kiba gisatuye imodoka mo kabiri hanyuma y'ibyo iyo umaze kubona iki giti gisatuye imodoka mo kabiri ku kintu kivuga ko parikingi wayikoze neza nuko nanone umwanya uri kuva hano ugera aha biba bivuze yuko umwanya uva aho ujya aha ungana n'umwanya uva hano imbere ugera kuri iki giti murakoze cyane ni bimwe mu byo ngibyo bya parking nashakaga murakoze cyane ndabashimiye ngira ngo mwabonye uburyo isomo rya retroviseur ryoroshye cyane twese hamwe dufatanyije abagiye babikurikira icyo nakubwira cyo ni uko amatsiko yose ufite ahantu yashirira ni ahandi ni ukutugana kuri Action College wagana Chic branch cyangwa Remera branch na Musanze branch na Nyabugogo branch ukahatugana tukagufasha hanyuma tukakwigisha retroviseur tukagufasha kumenya parking circulation demarrage hanyuma nawe ukabona perime mu gihe gito kandi ugakora rimwe murakoze cyane.
Experiment provisoire Ghana action Ubabivuzo kuri ko Ghana action Inamenyirira kumuzira.